gusa ibiri ishimira kubana Janumbira gusa ibi ishobora byose kandi ubundi abizera ni nayo makuru bakwiriye kumenya doya mu mibabaro Yobu yagize yibajije ibintu natwe tuza twibaza akibaza ngo ese ibi bintu bingeraho kubera izihe mpamvu turabigeraho mu kanya muri iyi mibabaro navuze ko mvuga itandatu umubabaro wa mbere Yobu yagize ni umubabaro wo gupfusha abana bose abahungu 7 n'abakobwa 3 bapfira umunsi umwe abana nibyo byiringiro by'umubyeyi abana niwo mutima w'umubyeyi abana niwo bejo hazaza h'umubyeyi bose barapfa mutekereze kumubikira abana 10 umunsi umwe wari umubabaro washegesha ubuzima bwe yo basigara wenyine mu nzu n'umugore we wone umubabaro wa mbere ukomeye umubabaro wa kabiri ni umubabaro w'umubiri we wa Yobu yarwaye umubiri wose ukungana niko yabivuze hariya twasomye aravuga ngo nje Yobu nahawe amezi mabi amezi yanguye nabi ngo iyo ndyamye ndarangaragurika nkarambirwa ko buca ngo uruhu rwanje rukiyasa ndetse ugumye gusoma yaravuze ngo nabaye n'umwukunuka kubera iki kubera umubabaro wo mu mubiri wo nundi mubabaro ugoye gupfusha abana warangiza n'umubiri ugapfa yari imibabaro kuko buri mubabaro wose wazaga ufite umwihariko wawe ufite n'imibabaro yawe ufite n'intego yawe muri iyo mibabaro yo baribaza ngo ese iyi mibabaro mpura nayo niki nakosha haleluya haleluya none haribaza tese kuko imbabazwa gutya ndi umukiranutsi n'ubu abantu benshi bazabitekereza kuko abakiranutsi bazababazwa kuko abakiranutsi bahura n'imibabaro yawe inyuguti siyo tuzatwizera ariko ni umwuka wabihamije kuko abapfa bapfira muri Kristo Yesu babasize imiruho n'imihati yabo data asandi kuko mu rupfu rw'abana b'Imana harimo ibyiringiro kubizera kuko biza biturangira iyo tuzaje ko ariho heza kurutaho dutuye umugaragu wagiye kuganira akanwa nakiwe ariko amagambo na yawe tuyakire nkakuvuyeho mu izina rya Yesu amen dutuze twakira ijambo ry'Imana katwakire Revera Sunzu hari twanje natwe tutabari mutima ibabaje Haleluya
So iyo bibagezeho ni ukwihangana. Kubera izo mpamvu rero muragenza nk'uko abizera bose bajya babikora, mwihangane, kandi natwe tukabaha pole kuko tuyiha abandi kandi nuko abandi bayiduha. Mureme umutima mu mwami, mukomezwe na Yesu. Abantu bose baraha bumvise inkuru barababara, baje batabaye uyu muryango. Ndabwira Pasiteri Mbonigaba, urukundo rwinshirira imitima y'aba bantu ni rwatumye bagutabara. Ubanze uhumurizwe nuko abantu bangana gutya bagukunda byuzuye kandi bababaranye nawe. Ureme umutima. Karero Janumbira gusa ibiri ishimira kubana Janumbira gusa ibiri mw'ijuru ishimira kubana nawe iteka. Kuva ubwo jye nabaye musha muri Kristo, negerezwa intebe ya Data. Merci nashirimo jyana duhaye pole umuryango wa Pasiteri, kandi Imana bakomeze abapfuye bizeye bafite ikamba. Haleluya. So easy
twabisubiramo tuzamuye ibiganza byacu yanumira gusa gusa ishimira kubana nawe twongere kandi yanumira komera imana amashyi gutya ishimira tuzamura imana icyubahiro. Haleluya! Twishimira kuzabana na Kristo iteka ryose. Haleluya! Ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ngo nta muntu n'umwe ushobora kujya kwa data atari Yesu wenyine umujanyeyo. Rero gupfa nkuko bagiye batwigisha abashumba, kandi Imana iho umugisha batubwiye ijambo ry'ihumure. Urupfu ntago rwaje wari rwo rubinzira tibzokunda, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo ibihembo z'ivyaha ni urupfu. Rero ibihembo by'ivyaha tizobinzira itujana mu bwami bw'Imana, ahubwo Yesu Kristo niwe nzira yonyine y'ukuri n'ubugingo. Rero tunezerwe kandi twishime, kuko turi gutabara ubwoko bw'Imana, turi gutabara abana b'Imana bizeye. Yes.
no kuturinda iryo riyoza iryo riyoza umutima ubabaye rikawunezeza umubabaro no mu byago byinshi ibasha no kuturinda Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo ku isi rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyaha ayiwe Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose yo ku isi rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyaha amazina yose aribagirana keretse izina rya Yesu rizahora ribura mu ijuru Yesu niwe zina amazina yose aribagirana keretse izina rya Yesu rizahora ribura mu ijuru Yesu niwe zina Yesu niwe zina rihebuje riruta ayandi yose rifite imbaraga zo kudufasha ridukiza ibyaha byose Imana ibaha umugisha twicare gato Zaburi nambara Nabwa Zahora we Eze Urufuri Ziha Zabura we Zaburi nambara Nabwa Zahora we Eze Yesu Eze Uwari kwiremo Ukoraje Yesaraje Anageze kwiremo Kwiremo Uwari kwiremo Ukoraje Yesaraje Anageze kwiremo Maze wisi yagizwe sha tuzabaho dusubiye urapfa kwakuye gupfa tutakibabara maze wisi yagizwe sha tuzabaho tudapfa kwakuye gupfa Kwiremo Uwari kwiremo Ukoraje Yesaraje Anageze kwiremo Ukoraje Yesaraje Anageze kwiremo Ukoraje Yesaraje Anageze kwiremo Zaburi nambara Keretse Yesu atsezeho Zaburi nambara Keretse Yesu atsezeho Zaburi nambara Hallelujah, hallelujah.
gusenga twese hanyuma Pastor Jacques araza kudusenga. Mana mukina rya Yesu. Mana ugira neza data. Imana igira neza. Bima la cosinge de tras. Unaweza mamlaka na nguvu. Baba mtakatifu. Ukenda kusuba shaba. Iliego lagu. Niwe humure y'abakwizeye. Niwe twizeye. Uri humure y'abantu bose bakwizeye. Mu izina rya Yesu. Urakoze mwami w'abana. Mana y'imbaraga. Urakoze Yesu. Mana y'ububasha. Fite imbaraga nyinshi. Mana igira ubushobozi. Mana ikora mu buryo bukomeye. Kwizeye ineza yawe. Imbaraga zawe ziratangaje. Kugira neza kwawe. Kwizeye ububasha bwawe. Imbaraga zimira izindi mbaraga. Imbaraga zikora. Imbaraga zisenya. Imbaraga zitwikurura igitutu umwijima. Imbaraga z'abadayimoni zikubita hasi. Imisozi miremire ugaragare. Ineza yawe n'ubuntu bwawe. Mugisha wawe ugaragara. Imbaraga zawe zihumuriza. Inshuti n'abavandimwe mu mitima. Humuriza abana. Umuririmbyi yararirimbye. Aravuga ngo humurize buri muntu wari wese. Mubabaye. Uri kuza rwose. Mu byago byinshi. Ubasha no kuturinda. Reka ukuboko kwawe kugaragare. Haba mu ijambo ryawe. Haba mu ndirimbo. Haba mu masengesho. Uyu muryango ubashe guhumurizwa nawe. Kandi n'abandi bose twese tura. Ihumure riva kuri wewe. Ribashe kugaragara. Igikorwa cyose kiri bukorerwe hano. Amperme la fable. Le biri de la tande lorie. Twarebwe Imana bugaragara. Imbaraga z'ubutsinda. Imana igaragara. z'ubushobozi. Imbaraga z'amasezerano y'Imana. Imbaraga zikora. Imbaraga zirema. Imbaraga zirema ibitangaza. Imbaraga zaguye kuri twe. Imana yaje. Humura ry'agakiza we. Ni wowe humure ry'ukuri. Ni wowe uhumuriza. Ni wowe humure ry'ukuri. Kandi ni wowe uhumuriza ukwamura. Ni wowe uzawumara. Imbaraga zawe zikarema. Ubutware bw'ijuru turatwizeye. Ko wumvise kandi ugakora. Mu izina ry'ubutware bwawe Yesu. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Amen. Arakoze umuyobozi wa gahunda mu by'ukuri ukoze ikintu ciza cyo gusengera uyu muryango.
iki kivi twagitangije ejo kandi batubwira ngo kizarangira ku wa mbere, kandi ku wa mbere ni vuba si kera, ariko kimwe twemeranije kuva ejo nuko ikintu cyose kizakorerwa aha tuzagikorana umwete kandi tukagifatikanya uburyo buri materiel no mu buryo bw'umwuka. Titwenda kuvuga ko abicaye bahe bareba, tituvuze ko bakoze bike ni binini, ariko kandi umwete umuntu azawerekanisha gushiramo imbaraga ndetse no guhaguruka. Ndagira ngo dusure dusenga Imana. Bimwe mu by'uyu muryango ukeneye binageraho tutogeza amaboko n'ijambo no gusenga Imana ikabasanga. Bwana sifiwe. Haleluya. Imana ni nziza, izigera handi gakora n'ahandi twebwe tutokora, ariko kimwe mu bituma ibyo bishoboka nuko gusenga Imana. Amen. Turaza guhurira ku bintu bibiri, turahurira ku ndirimbo, duhurire no gusenga, naho abigisha bo babatoye barahari kandi reka nsaba abantu batananiwe cyane duhaguruke dusenga Imana. Kandi icifuzo dufite si byinshi, ko turasengera uyu muryango ngo Yesu abagirire neza, akomeze ibyiringiro babo, abishimishe. Ibyabaye byabaye, ariko Imana izihagarara mu cyuho abantu bagakomera bakagubwa neza. Haleluya. Haleluya. Ngaho muhaguruke rero tusenge. Urakoze Mana Yesu. Urakoze. Haleluya. Tuzamuye amajwi Imana kandi tuvuga gukomera kw'Imana. Ureko ubwiza bwawe Mwami Imana. Haleluya Yesu. Wegera uyu muryango kandi uze kumiyereka uyu murego w'Imana ribasange kandi imbaraga z'Imana nizo zikora ibitangaza. Haleluya Yesu. Ijuru ry'Imana rikwimbuka, bahura n'ubushake bwawe kandi abantu bahura n'imbaraga z'Imana, kuko uri Imana ikora ibikomeye kandi ukaba uri Imana ikora ibitangaza. Turagukeneye Yesu, turagukeneye uri Imana ishobora byose. Gusa nzo tugushima Mana, twizeye imbaraga zawe, ushimwe uhimbazwe kandi ushigwe hejuru. Urakoze kuko bisohoje mu mbaraga no mu rukundo rwawe, mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya.